ikintu cya gatatu hibiscus ikizemo ni uko ikizemo antioxidants nyinshi. Antioxidant ni ubwoko twavuga nk'intungamubiri ziboneka mu biribwa zishobora gufasha mu gukura imyanda mu mubiri wacu bundi, kuko haba harimo ama reaction menshi atandukanye, cyangwa se ni nk'uruganda, kandi uruganda rwose rugira imyanda, rugira amadeshe, rugira udusigarizwa twavuye mu byakozwe. Niko n'umubiri wacu umeze, hari imyanda twita oxidative stress cyangwa se free radicals. Utwo twanda rero tuba turi mu mubiri, antioxidants ziraza zikafata kuri twa twanda cyangwa se kuri za free radicals ziri mu mubiri. Hibiscus rero yo ikizamo izo antioxidants zizaza zigatuma ya myanda itaba harmful cyangwa se itari buteze uburwayi umubiri wacu.